Iyi ni knockout, ni amanota atatu twari dukeneye. Ndashima Imana rero ko dutsinze, ndashima Imana yuko tuvanyemo ikipe. Twe twatekerezaga kuvanamo ikipe. Umukino wari ukomeye, Polisi ni ikipe ikomeye, Polisi ni ikipe ikomeye cyane, niyo mpamvu yari ku icyubahiro cyayo tukayubaha. Kuba yatwataka bibaho ko nayo yagombaga gukina, ariko ndashima Imana ko twabaye ikipe nkuru kuyirusha. Hanyuma Pierre, ngira ngo watangiye navuga ko utari mu bihe byiza kuko nta nubwo wahabwaga umwanya wo gukina, ariko uyu munsi wamaze kuba umuzamu wa mbere, wamaze gukonfirima umwanya mu ikipe ya APR. Niki cyagufashije uyu munsi, uriyumva gute? Ni inshuti nziza no gukora cyane. Ndashimira umuryango wanjye, ndashimira abavandimwe n'inshuti nyine tu n'abakinnyi bagenzi banjye batahwemye kumbwira ngo pushinge cyane. Imana ishimwe kabisa. Akabazo k'amatsiko, hagiye gukurikiraho umukino ugiye guhuza ikipe ya Mukura na Rayon Sport. Ku bwawe urifuza ko ari ikipe muhura kuri finale? APR ihora yiteguye, ikipe iyo ari yo yose iri buze, twe turi tayari gukina, twe turi tayari, kuko nshobora kuvuga ngo ni Mukura ibi bigahinduka, nshobora kuvuga ni Rayon bigahinduka, biri kubyumva, twe turi tayari, tuzaza tuje gukina finale. Mari, ndashaka kumbwire gato mu kanya kuri action y'iminota nk'ibiri ya nyuma cyangwa umwe, hari save ukoze abantu bose babonaga ko ari igitego, ngira ngo n'abafana ba APR bari bifashe mu maso. Iyo ugize match nziza nk'iriya ukabasha gusevinga ekipe yawe, ubyakira gute cyangwa uba wiyumva gute muri kariya kanya ubikoze, uba wiyumva gute? Mba niyumva neza, ariko kame niyo mpamvu ndi umuzamu, aho byananiranye niho ngenda ukora. Ni akazi kanjye gukora umupira ukomeye nka nkuriya mvanyemo, niko kazi nshinzwe. Ariko nanone nkabyishimira kuko mba mfashije ikipe yanjye na achievement mu mukino, cyane cyane noneho no mukino ari ukuntu watangiye uri kungoramo gakeya, ariko nyine nza gushyiramo imbaraga nyine ko yari match y'abagabo tu. Muri shampiyona murarusha inota rimwe n'ikipe ya Rayon Sport, mugeze ku mukino wa nyuma y'igikombe cy'amahoro, murabona bigishoboka yuko ibikombe byombi mwabyibikaho? Biracyashoboka cyane, biracyashoboka cyane. Inota rimwe ntabwo ari amanota menshi. Ikindi kandi twebwe icyo dusabwa no gutsinda imikino yacu, nta kosa tugomba gukora, turabizi neza turacyariho. Iki gikombe cy'amahoro tugeze finali, shampiyona turi aba kabiri, ariko nanone nyine nzi yuko bizarangira urukundo. Mugitwara. Asante sana.